afata ukuboko aranjyana ngeze ahantu muri gare, arambwira ngo ndimo ndatanga amatike kandi buri muntu wese yemerewe gufata itike. Ngiye kubona mbona arimo arayatanga umuyobozi ngo yari mu kigori, ngo hanyuma ngo bayibwira ko ikigori kigiye gutwikwa cyangwa se kozwa, ngo hanyuma cyarangiza kikavuga ngo kiracuyumvira icanga. Barahangana barimo barabeshera abandi, ariko reka nkubwire ngo hari umuntu ukunda kuvuga ngo ikinyoma kiriruka, ukuri kukagenda kugize ute, kukagenda kwitonze. Ikinyoma komeza ugendere mu kinyoma, ariko igihe kirageze Imana ije kugushira ku karubanda. Ko curuza taranto y'Imana nurangiza wunguke, databuza nagaruka kutubaza inyungu uzabimusubizanye n'inyungu. Imana ishimwe. Abantu barimo barinezeza, abantu barimo barishimisha. Ahangaha ntabwo ari ahantu bakinira umupira, ahangaha ntabwo ari ahantu bakinira, ntabwo ari ahantu bakinira, ahubwo aha hantu barakubwiye igihe ngiki ni igihe cyisubiramo. Iyo umuntu ari ku ishuri afata amasomo yose, hari igihe kigera bagasubira mu isubiramo kugira ngo binjire mu bizamini cyangwa se binjire mu kintu cyitwa amanota. Marayika yarambwiye ngo mwana wanjye, bamaso mvugane nawe, bamaso nkuganirize. Harangije arambwira ngo ngwino, angeza ahantu hari abantu bane. Muri abo bane aragenda ashira ameza hagati yabo, babiri bari bicaye iruhande rumwe n'abandi babiri bicaye urundi ruhande. Hanyuma marayika afata ibyo kurya ashira kuri aya meza, arangije abaha ikaze, arababwira ngo buri wese yemerewe kujya kuri ibi biryo. Hanyuma babiri bari bicaranye baratangira barasinzira, batari bitotsi, nta bitotsi bari bafite. Hanyuma n'abandi basigaye bafata ibyo kurya barajya, ngo ariko bamaze kubijya baratangira bagwara diyare. Hanyuma mbaza marayika kubera ko aba bantu babonye ibijya bigeze ku meza bagatangira bagasinzira. Rangije arambwira bakunzi b'ijambo ry'Imana kandi bakunzi b'umusaraba TV, mwese tubasuje kandi tubifurije amahoro y'Imana ndetse n'imigisha ituruka ku Uwiteka Imana, aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi, majyaruguru, amajyepfo, burasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo. Mwese turabasuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ni cyane muri Alarume Business Center, aho tubafitiye serivisi zitandukanye kandi nziza. Aho tubafitiye jaride nziza wacyurizamo ubukwe cyangwa se wakoreramo ubukwe, tukabagira n'amasare meza cyane wakwakiriramo abantu mu birori byawe byabe byose kandi bakicara batabyiga. Tubafite parking nziza, aho uje wese afite ikinyabiziga abona parking nziza kandi ihagije kandi ifite umutekano. Cyo tubafitiye amacumbi meza kandi byose biri ku biciro byiza. Ushaka ukeneye aho umugeni yahagurukira, aho umugeni yakwambarira, aho watwikurura iyo wakoze ubukwe, mwese tukabatekerejeho. Amasare n'amatura yafite ikindi kandi tubafitiye n'amasare n'ibyumba by'amafisi bikodeshwa ku bantu babikeneye bose. Batugane tubafashe muri Alarume Business Center, umukiriya n'umwami. Ikindi kandi tubafitiye na wireless cyangwa se wifi ikora neza inyaruka. Iyo byose bihari kubwo umukiriya. Hamagara kuri 0788
77450 0788 manager business ararume business center kugira ngo agufashe. Imana igumugisha. Ntago nabyerana rero ni ibintu byiza cyane kandi ibyiza ntitukabyiherera. Ndi kumwe n'umuntu hano Christina kwisuseka. Uraho neza? Amakuru Christina. Neza. Neza ndashimye. Yego. Uko ntago ari myinshi cyane. Mu dukirano bareba ikiganiro cya giheruka. Ntago ari myinshi cyane. Imyinshi cyane n'ingana myinshi cyane n'ingana ite? Imyinshi ni umwaka duheruka 2023. Koko se 2024. Oya nepo ndabyibuka ko 2023 mbiruka hano muri 2023 wenda mu kwezi kwashi na kabiri sorry na kane Birukana kera harashize igihe kinini cyane kandi dukeneye kumva Imana yakunyujijemo. Narabyo tukuze abari ikibazo. Akabiri kose nagarutse. Muzi neza ariko. Neze ndashima Imana. Imana yakurenze. Yego. Kubuza n'imisi urayiko yo ntazane ko imisi yakaze. Okay, misi rakaze nago nsukunda ikaze. Ariko uko biri kose buryo bw'umubiri n'uburyo bw'umwuka ibintu bimeze nabi. Oya Yesu tugezemo turi kubona abakozi Imana yakaze mu bakozi Imana intambara n'imvururu. Oya cyambere nuko twebwe tugira uko tubyitwaramo. Yego. Tukwiriye kuba maso tugasenga niba ari ikigeragezo runaka ukagira uburyo ucitwaramo. Yego. Iyo cyitwayemo neza birangira unesheje. Ariko hari ibintu nanone uri kugenda ubona ukabona si bigerageza ugasanga nibo babyizaniye cyangwa ugasanga ari ibintu mujya muvuga ngo turi mu gihe cyo kugira ngo Imana yerekane abakozi bayikorera n'abatayikorera. Yego. Ishaka uri mu kazi kayo tukavuga ngo ni ibigeragezo mu bakozi b'Imana. Byose birashoboka. Byose birashoboka. Hari igihe umuntu akora ibintu bibi agakora Imana ikakwihorera ariko ngo nakuvuga ngo iminsi ikaba myinshi ariko uyu munsi umwe Imana ikagenda igakora ikagushira ku karubanda. Yego. Hari umuntu muri no minsi bikaze cyane ariko kuvuga ntago turamvuga izina rye ariko mu minsi ishize twize guhatwa ati nyamata uyu muntu nta muhanuzi urimo rwose si umukozi w'Imana. Uyu ni umuntu wigenda ushaka ibimutunga ariko nta mwuka wari umurimo. Nabira tubyita ibigerageza se. Ndabyibuka umunsi umwe urabyibuka nyine nge uri kumukoresha ikiganiro. Nadusanze mu twicaye hari gakeka. Yego. Aho mwari mwicaye. Cyagiye tubikora mu service. Okay, ndabyibutse. Uko biri kose nanze guhangana nawe ariko ijambo namubwiye wararyumvishe. Ashaka kumbwira ko Imana agize ute imutumye ariko uko biri kose nari mbonye iyerekwa byerekana ko igihe kizagera akajya ku karubanda. Wari ubonye iyerekwa rimeze rite zaninga nidushaka umwuka anyagitse nabivuga wari ubonye iyerekwa rimeze rite? Nepona sinjya nkunda ntabwo twavuze izina byihorere. Okay, uko biri kose hari igihe umuntu ashobora navuga ngo nukwinezeza cyangwa si kwimenyekanisha. Hanyuma wabona wagera hano kuri kamera hanyuma ugatangira ugahanura ibyo Imana itagize ute itakubwiye. Muri ico gihe rero uzagenda ubwira abantu ibitangaza kandi ibitangaza nta bigize ute nta bihari. Hanyuma muri ico gihe uzabuvuza ibitangaza abantu batazabibona bizagenda biti. Uko biri kose rero ico nzi neza nuko Imana itazatinda ibyo yavuze izabikora. Yiro murimo ari gukora. Yes. Yego katugushimira rero hari igihe Imana nayo wa mugari ntago yicaye kandi ndacyayitegereje ko hari byikomeje kugenda igaragaza kandi n'ibyikomeje kugenda ku mugaragaro kugira ngo abantu basobanukirwe. Sane twishimiye kuba nawe ibyo byose ntujye upfa kuzana udafite ubutumwa Imana iguhaye cyangwa se ikigutumye ku bantu. Reka nguhe mikoro usenga Imana ubundi ugenda uko mwuka kuyobora. Urabizi akenshi hari igihe nifuza kuza ngo dukore ibiganiro ariko rimwe na rimwe nkumva wapi ariko iyo umwuka w'Imana wampase ndahaza. Yes. N'umwuka w'Imana abwiye ati genda. Niko bimeze. Imana igumisha bwo kumvira umwuka we.
urakoze cyane. akira mikoro dusengera Imana no dusengera Imana. Reka dusenge Imana. Mana data wa twese, turagushimiye, uri Imana y'amahoro, waraturinze, uba mu ruhande rwacu. Hari benshi bitavye Imana, hari benshi bavuye mu mubiri, ariko twebwe waraturinze. Suko twabarushaga ubwiza n'icubahiro, ahubwo nuko watugiriye imbabazi, utwongera igihe cyo kubaho, izina ryawe rihabwe icubahiro. Nyakubahwa Imana nyiringabo, nukomeze ubane natwe kandi ukomeze kutwongera igihe cyo kubaho. Uwiteka Imana, ukomeze udushigikire, uturengere cyane, utugirire neza, twambitse imbaraga. Izina ryawe nirishimwe, nukomeze ubane natwe kandi ineza y'Imana ikomeze idushigikire. Uko niko dusenze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma nitwa Zaniga Christina, mfite umutware. Imana ibahe umugisha. Aleluya. Turabasuhuje mwebwe bari hirya no hino mu bigo bitandukanye. Nepo niwe ukunda kuvuga ngo ineza y'Imana. Uzi ineza y'Imana iyo yageze ku muntu Nepo, nukuri ibintu biba byiza cyane. Imana itugire neza cyane. Hanyuma rero nanjye nandi kubasuhuza ndetse mbifuriza n'umugisha w'Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma tugiye gusomana ijambo ry'Imana. Reka dusabe Nepa dufashe, turasoma amagambo atari menshi, niturangiza tuvuga ibyo Imana yadutumye. Aleluya. Reka Nepa dufashe kudusomera muri Mariko 12, arahera ku murongo wa mbere aze kugeza ku murongo wa 9. Mariko 12, arahera ku murongo wa mbere ugeze ku murongo wa 9. umugani w'abahinzi bimye shebuja imyaka ye. Umugani w'abahinzi bimye sebuja imyaka ye. Atangira kubigishiriza mu migani. Ati habayeho umuntu wateye uruzabibu, azitiraho uruzitiro, arangije aruzitiraho uruzitiro, acukuramo urwina, yubakamo umunara, asigamo abahinzi, ajya mu kindi gihugu. Nuko igihe cyo gusarura imyaka gisohoye, atuma umugaragu kuri abo bahinzi ngo bamuhe ku mbuto z'imizabibu. Baramufata baramukubita, birababaje. Baramwirukana, agenda amaramasa. Sebuja arongera arihangana, aravuga ngo nubwo nabatumyeho uwa mbere bakamukubita, ariko reka nihangane nongere mbatumeho undi. Uwo bamurema uruguma mu mutwe, ngo wowe ngo bakimara kumubona ngo bahita bamukubita, bamurema uruguma mu mutwe, baramuhemura. Atuma undi wowe baramwica, ngo atuma n'undi wowe bagira ute, baramwica. Imana idufashe cyane. Imana imaze igihe kinini igutumaho, ikubwira ngo va mu byaha, ikubwira ngo reka kwinezeza, ikubwira ngo vuga Imana ivuze, ariko ukabyanga. Reka ngo ubwire ngo igihe kirageze, Imana ije kugushira ku karubanda. N'abandi benshi bamwe barakubita, ngo n'abandi benshi cyane, ntabwo yavuze umwe, yavuze abantu benshi, ngo abandi benshi barabakubita ndetse banarabica. Bigezaho asigarana umwana wa, ngo bigezaho asigarana umwana we agize ute akunda, abari we aherutsa kubatumaho, ngo abari wasigarana wenyine, ngo abari waherutsa kubatumaho. Ati bazubaha umwana. Ariko natumye bariya bose bakabagirira nabi, bakabapinga, ariko noneho ninuma umwana wanjye we bazamwubaha kubera ko ari umwana wanjye. Ngo ariko noneho ngo barangije bagira ute we yibwiraga yuko bazamwubaha kuko ari umwana we, ariko abo bahinzi baravugana bati yego, uyu niwe mutware, ni mucyo tumwice ubutware bube ubwawe. Ngo abahinzi baravugana, baravuga ati noneho rero uyu muntu uje ari we mwana we yarasigaranye, nyamara naza uru ruzabibu ntarudusigira, ahubwo arasigara ujyanye. Ngo bahita bavugana ko bagomba kugira ute, bagomba kumwica. Nuko baramufata baramwica, ngo
nuko baramufata baramwica bamujugunya inyuma y'uruzabibu ngo bamujugunya inyuma y'uruzabibu mbese nyir'uruzabibu nabimenya azabagenza mbese nyir'uruzabibu namara kubimenya azabagenza ate azaza arimbure abo bahinzi uruzabibu aruha abandi mbese ntimwari mwasoma ibyanditswe ngo ibuye abubatsi banze nibyo byahindutse irikomeza imfuruka. Imana iguha umugisha ariko aleluya nyir'uruzabibu nabimenya akamenya ko wakerengeje akamenya ko wagiye mu busambanyi akamenya ko yagusigiye umurimo ariko ukawugendamo uko ubishaka ukagendamo uko atabishaka Imana izakwakurwa ruzabibu nirangiza iruhe abandi. Imana ishimwe. Reba ahantu uhagaze, reba mu itorero urimo, urebe niba urihagazemo neza. Abantu bari kujya mu matorero bakajyamo baharanira guhangana. Imana itugirire neza, ntabwo ari uguhangana Kristo ashaka, ahubwo arashaka kugira ngo twese tugire ute dukizwe. Imana ishimwe. Wa mugabo we Imana irashaka kukizwa, wa mubyeyi we Imana irashaka kukizwa, wa mukobwa we ndetse na wa musore we Imana irashaka kugira ute kukizwa mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza cyane. Reba uburyo wahamagawe, Imana yagusize mu murimo ariko ntabwo uri kuwukora uko bikwiriye. Mbese nyir'umurimo naza kureba neza ko umurimo wawukoze neza agasanga utarawukoze neza azakugenza ute? Wa mubyeyi we azakugenza ute? Wa mugabo we nawe wa musore we Imana irababaye ku bwawe, Imana iri kurira. Imana itugirira neza, Imana irimo irapfusha abantu bagaseka, abantu bagacuza ubukwe ariko abantu bapfusha bakarira. Ibyo si byo Uwiteka ashaka. Imana iri gupfusha buri munsi ariko Kristo ari kukubwira ngo ongera ugaruke uva mu byo wibwira, ureke kubeshera Imana. Abantu benshi barimo baravuga ngo Imana iravuze kandi itavuze, izajya ibashyira ku karubanda. Nimureke tuvuge Imana igize ute ivuze. Mu bahanuzi nanjye ndimo ndakubwira ngo emerera Uwiteka. Ntabwo mvuze ngo ni bose, ariko hari abantu babizambije bakaza hano kuri YouTube baje gusabya umurimo w'Imana, ariko Kristo ari kukubwira ngo urabikora Imana ikakureka, ariko umunsi ukaba umwe ikagushira ku karubanda. Imana itugirire neza. Imana irababaye, ibabajwe n'abantu barimo barahangana, barimo barabeshera abandi. Ariko reka nkubwire ngo hari umuntu ukunda kuvuga ngo ikinyoma kiriruka, ukuri kukagenda kugize ute, kukagenda kwitonze. Ikinyoma komeza ugendere mu kinyoma, ariko igihe kirageze Imana ije kugushira ku karubanda. Imana idufashe cyane. Wa mugabo we, wa mubyeyi we, Kristo aragushaka kugira ngo uko wahamagawe mbere abe ariko wongera kugenda mu murimo w'Imana, abe ariko wongera akongera kwemerera Imana, yongera ibana nawe, yongera igushigikire. Ubwiza bw'Imana bukubeho. Abantu benshi ubwiza bw'Imana bwabavuyeho, barimo barashakisha, barimo barapapira. Nukuri reka mbabwire ngo ahangaha ntago ari aho guhanganira. Nimureke twemerera Imana, nimureke twemerere Kristo yongera atura mu mubiri muzima. Imana itugirire neza. Abantu bamaze gupfapfana, ariko mwongere mwinginge Imana, wongere upfukama aho waba uri hose, wongere uhendahenda Imana, wongere uyibwire ngo Mana hari ibyo nagendeyemo, abantu benshi barabashutse, ariko Kristo harimo arakwitegereza akababara, harimo arakwitegereza akarira, harimo arababazwa. Nukuri nuko wataye agakiza, nuko wiyambuye ibyo Imana yaguhaye,
ukiyambika uruhu rw'intama, nyamara reka ngubwire ngo uri ihene. Imana niza kugenzura igasanga warihinduye ihene, igasanga warabaye ihene, izakugenza gute? Imana idufashe cyane. Emerera Imana, emerera Imana. Nima ndareba ibintu birimo kugenda biba, nanjye nkumva agahinda, nkumva ndababaye cyane. Niba umwana w'umuntu arimo ababara, Imana yibabaye gute? Imana irababaye, Imana irimo irapfusha buri munsi. Ariko nimureke twongere tuzukire muri Kristo Yesu, nimureke twongere tuzukire muri Kristo Yesu, tumwemerere. Imana ishimwe, Imana itugirira neza. Wongere wemerera Imana, uyongere ikuyobore. Mu minsi yasize nasomye ijambo ry'Imana, nitekerezaho cyane, nanjye nitekerezaho. Nkunda kubwira abantu ngo ndakubwira nanjye nibwira, kuko n'iby'akanya gato bikagira ute bikarangira. Uyu munsi waba uri muzima, ariko ejo bikarangira utakiriho. Nyamara aho waba ugiye ntabwo uhazi, ariko emerera Imana. Igihe uyu muntu ngo yabonye Yesu, ngo arangije aramubwira ngo Yesu ndashaka kugukurikira, Yesu amwitegereje asanga ari ibyo ku munwa gusa. Haravuga ati umva ngubwire, ingunzu zifite imyobo zibamo, ndetse n'ibiguruka bifite ibyari bibamo ndetse bitahamo, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Wakwemerera Imana, ukamwemerera, ugakingura umutima wawe. Imana idufashe, Imana itugirira neza. Yageze aho kuvuga ngo ingunzu zifite imyobo zibamo ndetse n'ibiguruka bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Mwemerera, umukingurire, yinjira muri wowe, umuha ikaze. Waramuzitiriye abura ahanyura. Kingura umutima wawe, kingura umutima wawe. Imana irababaye, ibabaye ku bwawe. Imana idufashe cyane, Imana irimo irarira, ibabajwe nuko yaguhamagaye. Wagera mu murima wayo ukabigenza uko ubishaka, ariko Kristo ari kukubwira ngo hongera umwemerere, hongera ubitabaza rizima. Tabaza ryamaze kuzima, taranto ryamaze kugenda, ariko curuza taranto y'Imana, nurangiza wunguke. Databuza nagaruka kutubaza inyungu, uzabimusubizanye n'inyungu. Imana ishimwe. Abantu barimo barinezeza, abantu barimo barishimisha. Ahangaha ntabwo ari ahantu bakinira umupira, ahangaha ntabwo ari ahantu bakinira, ntabwo ari ahantu bakinira, ahubwo aha hantu naho kugira ngo tubwize abantu ukuri. Abantu barimo baratanga ibitangaza, barimo baratanga amasezerano y'amahuri. Uwo bibwiye nategereza agaheba, nyamara ufitanye urubanza n'Imana. Imana itugirire neza. Bantu b'Imana mutuye isi yose, reka mbabwire ngo nimwihangane, kandi buri muntu wese akomerere mu byo yizeye. Imana ishimwe cyane. Cyambere nuko ukwiriye gukizwa, ugahereza Imana umutima wawe. Guta Imana ikubwira ngo uvuye gusambana, uri umusambanyi, Imana ikakubwira ngo uhaye umugisha, reka nkubwire ngo uragusheshenze. Imana idufashe cyane. Abantu muri iyi minsi babuza kubwiza abantu ukuri, ariko Kristo ari kukubwira ngo mwemerere, yongere ube igikoresho, uyongere agaruke kuri wowe, umuha umutima wawe yinjiremo. Imana idufashe cyane, Imana idushigikire. Akenshi nepo akunze kumbwira ngo ngwino dukora n'ibiganiro, noneho nganabyemera, ariko noneho umwuka w'Imana ukambwira ngo ugiye siki.
ariko iyo yanyemereye ndahaza ngavuga ibyo yambwishe. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza, Imana twambike imbaraga. Ariko haleluya, Imana ishimwe. Muri minsi ndabyibuka mu minsi yasize Imana yamaye iyerekwa ndetse naritambukije ku yandi mateleviziyo. Ariko muri iyi minsi Imana yongeye kunkomanga irambwira ngo ihute ujya kubwira abantu banjye ko basinziriye, barahunikiriye, barimo barasenga ariko by'imihango, ntabwo bakibwiza Imana ukuri. Imana ishimwe. Yambwiye ngo ngera ugende ubibabwire. Birashoboka ko hariho abamanzirije barakubwiye. Igihe ngiki ni igihe cyisubiramo. Iyo umuntu ari ku ishuri afata amasomo yose, hari igihe kigera bagasubira mu isubiramo kugira ngo binjire mu bizamini cyangwa se binjire mu kintu cyitwa amanota. Mbese Imana ije kuguha amanota, yasanga amanota yawe yuzuye cyangwa yasanga ari igice. Topestaya bone sine gostine vostayibone. Imana itugirire neza. Haleluya. Imana idufashe, Imana idushigikire cyane. Umunsi umwe marayika yarambwiye ngo mwana wanjye, bamasa mvugane nawe, bamasa nkuganirize. Harangije arambwira ngo ngwino, angeza ahantu hari abantu 4. Muri abo 4 aragenda ashira ameza hagati yabo. 2 bari bicaye iruhande rumwe, n'abandi 2 bicaye urundi ruhande. Hanyuma marayika afata ibyo kurya ashira kuri aya meza, arangije abaha ikaze, arababwira ngo buri wese yemerewe kujya kuri ibi biryo. Hanyuma 2 bari bicaranye baratangira barasinzira, batari bitotsi, nta bitotsi bari bafite. Hanyuma n'abandi basigaye bafata ibyo kurya barajya, ngo ariko bamaze kubijya baratangira bagwara diyare. Hanyuma mbaza marayika kubera ko aba bantu babonye ibijya bigeze ku meza bagatangira bagasinzira. Rangije arambwira ngo aba ni abantu baba mu itorero, bagera mu gihe cy'ijambo ry'Imana bagatangira bagasinzira, bagatangira bakarisebya. Ibyo si byo Umwami ashaka, arashaka ko tubana nawe neza. Rangije ndamubaza kubera iki aba bantu bariye ariko nyuma yaho bakagwara diyare. Rangije arambwira ngo aba ni babandi bumva ijambo ry'Imana bakaryumva akanya gatoya, mu kandi kanya bikabavamo. Baryumvira mu rusengero, bagera ku muryango kirosa agatangira akabarusura. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Imana yongere kugaruke. Marayika arakomeza mfata ukuboko, aranjyana ngeze ahantu muri gare, arambwira ngo ndimo ndatanga amatike kandi buri muntu wese yemerewe gufata itike. Ngiye kubona mbona arimo arayatanga, bamwe bakayakira abandi ntibayakire. Babandi bayakiriye abashira mu modoka arabatwara, ngo bageze mu nzira baratangira baca hehe mu birahuri. Bivuga ngo uko benshi batangiye urugendo siko bazarusoza. Marayika arakomeza mfata ukuboko, aranjyana ngeze ahantu nabonaga abantu 4 bafite ingobyi, ndetse muri iyo ngobyi harimo umurwayi. Uyu murwayi yaragiye kwa muganga, bigaragara umuntu yabamushize mu ngobyi abarembye. Abantu bararembye, bakanaye gukira, bakanaye ubuvuzi. Yemwe bantu mwamara inguma muziciye hejuru, mufite ibibazo, mufite ibigeragezo, Imana
tugirire neza. Amen. Imana idufashe. Kristo ashaka kugira ngo urugumo ufite arwomore kugira ngo ugende umeze neza. Imana itugirire neza. Ariko haleluya, Imana idufashe cyane. Hanyuma ngiye kubona mbona muri ba bantu bane bafite ingobyi, umwe avuyemo hasigara batatu, umurwayi arataka. Marayika arangije arambwira ngo umva, aba bantu bane bari bahetse ingobyi bajyanye umurwayi kwa muganga, ariko bagera mu nzira umwe akavamo, umurwayi agataka. Imana idufashe. Arambwira ngo aba ni abanyamasengesho bahetse itorero, ariko bihugiyeho ntibagisengera abandi, ntibacingingire abandi, bihugiyeho barimo barisengera, ntibakigaburira abandi. Bahindutse abagome, bahindutse abagambanyi. Niyo mpamvu uyu murwayi arimo arataka cyane, yabuze umuntu umujyana kwa muganga. Ariko uragowe, wowe ibyo byose biriho. Kristo arashaka kugira ngo wongere uhinduke, ve mu busambanyi bwawe, ve mu bujura, wongere ube umunyamasengesho, wongere uheke isanduku. Wamaze kuyireka, wayishize hasi, ariko Kristo ari kukureba akababara. Imana iri kukubwira ngo yarapfushije, ariko ngera ugaruke. Kristo aragukeneye. Imana idufashe. Hanyuma marayika arakomeza aranjyana, angeza ahantu bakinaga umupira. Nabonaga ari amakipe abiri, muri aya makipe barakina. Ngiye kubona mbona umwe muri bo avunya mugenzi we, numva nanjye ndababaye. Hanyuma mbaza marayika kubera ko aba bantu bari gukina, ariko igihe kikagera umwe muri bo akavuna mugenzi we. Rangije arambwira ngo aba ni abantu babana mu murimo, aba ni abantu babana mu itorero, batarimo bumvikana. Nyamara yamubwiye ijambo ribi, abamukomerekeje, abamuvunye, abantu barimo barabana mu murimo batumvikana. Ariko ibyo si byo Kristo ashaka. Nimureke dukorera Imana kugira ngo izaduhembe, ntitugakorera isi, ubwo dukorera ijuru nk'abantu bazaritaha. Imana ishimwe. Marayika arakomeza aranjyana, ngeze ahantu hari urusengero runini, amagarika ahantu arambwira ngo hagarara urebe. Ngiye kubona ngo mbona korari irimo irarepeta. Uko buri wese yinjiraga yanyuraga kuri perezida akamubwira icyamukereje. Natangajwe n'umuntu umwe wari uhetse umwana, ajya kubwira umuyobozi, aramubwira ati njyewe nakerejwe nuko umwana yarwaye nkamujyana kwa muganga. Hanyuma marayika arangije aravuga ati nubwo atanze impamvu perezida akayemera, ariko arabeshe, iriya mpamvu siyo. Arangije arambwira ngo uzambwirire abantu benshi bafite inzitwazo nka ziriya, konge gukuraho urwitwazo. Abantu bafite inzitwazo zo kubesha, ariko genda ubabwire ko bakwiye gukuraho inzitwazo. Imana idufashe. Hanyuma arakomeza aranjyana, angeza nanone ahantu hari urusengero. Arambwira ati none hangusize bamaso. Arangije mbicombo, arambwira ngo nuramukurangaye nzagaruka ngukubite. Ndamwikiririza. Arangije arambwira ngo bamaso. Muri ako kanya hari abadayimoni barakaye, bazana ifuha rikomeye, bajya kubibwira umwami wabo. Umwami wabo ararakara, arangije arabatuma arababwira ngo nimugende mumutaze uburangazi, nimurangiza mwinjire muri rusengero. Abaririmbyi mubataze kuririmba batumvikana, bari
barabajyanye. Imana idufashe. Niko byagenze. Baraje baneza uburangazi, binjira mu rusengero, binjira mu baririmbyi. Abaririmbyi baratangira bateza kuririmba batumvikana, abateza kuririmba bateranya imigongo, abandi arabakubita, abandi arabajyana. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Hanyuma nagiye kubona mbona imodoka yari ifite inkoni nyinshi cyane. Iyo modoka yatanyagaho ibonye, ntabwo yacaga mu muhanda, ahubwo yanyuragaho ibonye. Yari ifite inkoni nyinshi. Hanyuma nkimara kuyibona mbita manika amaboko nk'umuntu wagize watsinzwe. Hanyuma arangije arambaza, kubera iki nagusigiye icombo warangiza ukarangara? Wari ukwiriye kumpamagara. Rangije nemera ko narangaye, ariko nanone mwemerera ko nabonye hari aho babanyujije. Arangije arambwira, tumva, genda ubwire abaryamye babyutse, genda ubwire abaririmbyi bari kuririmba batumvikana, bongere basaba ubumwe bwo kuririmba bumvikana. Kandi ugenda ubwire bari abaryamye babyutse, ndetse n'abagiye ugenda ubashake. Abaryamye nibatabyuka ubabwire ko nzagaruka ngaza kubabyutsa, ngaza kubibyukiriza. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Ngo yari mu kigori, ngo hanyuma ngo bayibwira ko ikigori kigiye gutwikwa cyangwa se kozwa. Ngo hanyuma cyarangiza kikavuga ngo kiracuyumvira icanga. Ni kenshi wabwiwe kuva mu byaha, ukanga, ukabwirwa kuza, ukavuga ko uzihana nyuma, ariko igihe kirasohoye. Imana ije gukubita icaha na nyiracu. Tu pesta ya bonesine gustine vostanse. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Hanyuma byaje kurangira ikigori kigize ute bacokeje. Hanyuma ngo ihira hehe? Ihira mu kigori. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Amuririmbye arangije aravuga ngo murinzi we, menyesha igihe. Nawe Imana ikumenyesha igihe cyawe. Menya iminsi uhagazemo, menya iminsi urimo. Niba uhagaze neza, niba warabivuyemo, niba uri kugenda ruguru ntege, wongera ubwira Kristo yongera kugarukeho, wongera usaba imbaraga zo gusubira mu murimo. Imana idufashe cyane. Abantu benshi bari kuzana ibitangaza, ariko reka nkubwire ngo nta bitangaza. Jambo mfite nijya kukubwira ngo ihane, va mu byaha, va mu byurimo. Imana iragushaka, Imana iragukeneye. Wa musambanyi we, wa mujura we, wa mwibane we, Imana igufashe wongera ugaruke. Bantu barimo barakubitana ibipfunsi, hariko ibyereka nkubwire ngo sibyo Kristo ashaka. Ashaka kugira ngo wongere ugaruke mu mwanya, umwemerere. Imana idufashe. Nasomye ijambo ry'Imana riri mu butumwa bw'iswa bwanditswe na Matayo. Ni mu bice 5, ugasoma ku murongo wa 13. Imana idufashe. Havuga ngo ntabwo ushobora gufata intonga, cyangwa se ntabwo ushobora gufata urumuri ngo urutwikirizeho iki intonga. Oya, ahubwo ni ngombwa kugira ngo urumuri urangize
urushira ahantu hagaragara abantu bakagira ute bakarureba. Ntabwo ushobora gufata urumuri ngo ugende urutwikirize. Amen. Aleluya. Imana ishimwe. Hanyuma nubwo ijambo ry'Imana ari kuvuga ngo turi umunyu w'isi, ngo mbese umunyu nukayuka uzajyashwa n'iki? Uzareba umunyu bamenye hasi barawukandagira, kuko nta kintu kiba, nta kintu uwo munyu bukigize ute ukimaze. Imana idufashe. Haleluya. Reka nkubwire ngo ongera uhagarare mu byo wizeye, wongere ubwize Imana ukuri, wongere uhendahenda Imana, uyibwire ngo Mana nakoze ibyaha sinashikira ubwiza bwawe, ariko nyemerere nongere ngaruke, nyemerere mbese reka nongere nkubaze. Imana igutunguye ikagusanga muri ibyo byaha, aho wajya ni hehe? Ni hehe wajya? Garukira aho ugeze. Emerera Imana uyibwize ukuri. Kristo aragushaka. Eto pesta ya bonne sens. Imana iragukeneye, iragushaka, iri kukubwira ngo wongera uca bugufi, wemerera Imana. Nta kindi gushakaho, irashaka ubugingo bwawe, irashaka ubugingo bwawe. Mana idufashe. Kubera iki uri kumva ko hari icyo wasaba Imana, ariko yagira ikigushakaho ntuyemere kugira ngo ukibone? Ni ukubera iki? Emerera Imana nayo igira ikigushakaho ikibone. Mana idufashe cyane. Amen. Mana igufashe. Ongera ubwire Imana ngo Mana nari naramaze gupfapfana, nari naramaze gupfa mu bugingo, ariko ndashaka ko ubugingo bwanjye ongera ukabuzura. Ubugingo bwa benshi bwamaze gupfa, ariko Kristo ari kukubwira ngo arashaka kongera kuzura ubugingo bwawe. Imana idufashe. Byinshi warabyumvise, bahanuzi batandukanye barakubwiye, naho batakubwiye waragiye ugera ahantu bari gucuranga wumva ubutumwa. Imana idufashe. Bantu muri iyi minsi barinangiye, Imana iri kumbwira ngo abantu baragiye barangije barinezeza. Imana irabashaka kugira ngo yongere bagire ibikoresho bizima. Imana itugirire neza. Imana idufashe. Imana igufashe wa mubyeyi we, Imana igufashe wa mugabo we, ndetse nawe wa musore we, ndetse nawe wa mukobwa we. Yemerere, kandi nutanayemerera Imana izakoresha n'amabuye kugira ngo ukunde wumve. Imana idufashe cyane. Hanyuma ndasoza ngubwira ngo ongera ugarure ibyiringiro byo gusenga, uve mu byurimo, uve mu binezeza umubiri wawe, uve mu binezeza umutima wawe, wongera ubwire Imana ngo Mana ndashaka kugira ute, ndashaka kugaruka. Tugiye gusenga Imana. Urafite icyifuzo, nyamara hari ibyaha byakunaniye, hari ibintu byinshi byakunaniye kuvamo, ariko Kristo ari kukubwira ngo ngera ugaruke. Tugiye gusenga Imana, tugiye kugusengera kugira ngo uve mu byurimo, uve muri bya bindi bituma winezeza, bitumye warakayutse. Tugiye gusenga, tugiye gusenga, tugiye gusenga, tugiye gusenga. Ariko Imana irababaye. Reka dusenge. Mana data wa twese, helewa do pasta ya boneside, nyakubahwa murengezi mwiza, uri Imana y'amahoro, ugira neza bugaca bucira, wambaye ukuri, urakiranuka. Nubwo muri minsi uri murapfusha abantu bakinezeza, abantu bakishima, ariko ibyo si byo byari bikwiriye. Turakwinginze Yesu ngo wongere ugirire abantu bawe ibambe,
twese turimo tugirire ibambe, tugirire neza, tubere ibyiringiro. Turagutabaje ngo wongere udutabare, izina ryawe nirishimwe. Urakoze gumana natwe, urakoze turengere, urakoze Yesu, izina ryawe nirishimwe. Urakoze kubyumvise, kurakomeza kutwitaho no kutugirira neza. Ko niko dusenze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Tunafite na channel yitwa Bahetsi official. Hanyuma aho ngaho hageze naho wahambonera, ariko akarusho wambonera kuri nomero ya 078 513465 078 513465. Shalom.